Mji wa Isiro intara ya Hautiwere generali wa brigade Bata Bombi Panza Gandarume ayagiranye ikiganiro n'abanyeshuri n'abarimu ku nsanganyamatsiko igira iti isano iri hagati y'ingabo n'igihugu. Yagarutse ku bibazo by'umutekano birimo bikorwa bya ADF, aborozi b'ababororo bitwaje intwaro, ikoreshwa ry'imbuga nkoranyambaga n'ubugizi bwa nabi bwo mu mujyi. Yashimangiye uruhare rw'urubyiruko mu gutanga amakuru no gukorana n'ingabo mu kubungabunga umutekano. Abanyeshuri bitabira iki kiganiro bagaragaje ko cyabafashije gusobanukirwa neza inshingano z'ingabo za FARDC, banasezeranya gukomeza gufatanya n'inzego z'umutekano mu guharanira amahoro n'ituze mu ntara ya Hauti. Ni ikiganiro aba banyeshuri bagizemo uruhare kuko babajije ibibazo bitandukanye ku mutekano hari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse baza no gutanga ibitekerezo icyo bagiye gukora kugira ngo hari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo babashe guhangana n'ibibazo bitandukanye birimo umutwe utwaje intwaro wa ADF, abanyamahanga, ababororo bitwaje intwaro, ndetse n'ibindi bikorwa bishobora guhungabanya umutekano hariya mu ntara ya Hautiwere. Ni ikiganiro bagiranye na General Brigade Bata Bombo Panza Gandarume kiri kubahuza n'abanyeshuri bo mashuri makuru ndetse na za kaminuza za hariya muri ntara ya Hautiwere. Ibindi kuri iyi nkuru reka tubaze mugenzi wacu Benga Oziana. Isano iri hagati y'ingabo ndetse n'igihugu. Iyo ni insanganyamatsiko y'ikiganiro maka cyatanzwe na General wa Brigade Bata Bombi Panza Gandarume, umugaba wungirije wa mbere muri aka gace ka gisirikare, kigenewe abanyeshuri n'abarimu muri za kaminuza ndetse n'amashuri makuru byo mu mujyi wa Isiro kuri wa gatandatu tariki ya 29 Gicurasi umwaka wa 2026. Iki gikorwa cyabereye mu cyumba kinini cy'ibiro byaho guverineri atuye, kikaba cyahuje abayobozi b'ibitekerezo, abanyeshuri n'abarimu bo mu ntara ya Hautiwere. Mu gihe umutekano ukomeje kuba kimwe mu bibazo bihangayikishije cyane ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, General Bata Bombi wari mu itsinda ryaherekeje umugaba mukuru wungirije ushinzwe ibikorwa bya gisirikare n'iperereza Liyetona General Sheri Gonçado Lojak yasobanuriye abaturage ba Hautiwere ingamba n'ibikorwa by'ingabo mu kubungabunga umutekano. Mu bibazo byaganiriwe harimo ibikorwa by'umutwe wa ADF mu gace ka Watsa, cyane cyane imonge ubwala, ikibazo cy'aborozi b'abanyamahanga bitwaje intwaro, ikoreshwa ry'imbuga nkoranyambaga mu buryo buboneye n'urubyiruko, ndetse n'ubugizi bwa nabi bwongeye kwiyongera mu mujyi wa Isiro. General Bombi yashimangiye ko urubyiruko rufite uruhare rukomeye mu rugamba rwo guhashya umutekano muke no kubungabunga amahoro. Shaka kubabwira ko mufite inshingano zikomeye. Mwebwe rubyiruko mufite uruhare rudasanzwe mu kubaka no kurinda igihugu cyacu. Mugomba kuba maso, mukamenya ko mutarabarebera gusa, ahubwo muri abafatanyabikorwa b'ingabo n'izindi nzego z'umutekano no kurinda abaturage. Iyo mubonye ibintu bikemangwa cyangwa ibikorwa bishobora guhungabanya umutekano, ni ngombwa kubimenyesha inzego zibishinzwe. Ubufatanye hagati y'ingabo n'abaturage nibwo buryo bwiza bwo kugera ku mahoro arambye no gutsinda abashaka guhungabanya umutekano. Isano iri hagati y'ingabo n'igihugu. Muri icyo kiganiro abanyeshuri n'abarimu bagize umwanya wo kubaza no kuganira na General ku bibazo bitandukanye. Ibiganiro byashimwe cyane na Mireille Sada, umunyeshuri wiga siyanse ya politike muri kaminuza yigenga y'abaprotestanti y'Afurika. Yavuze ko ikiganiro cyari ingenzi, avuga ko bamenye ibintu byinshi batari bazi ku ngabo z'igihugu cya Kongo. Avuga ko babonye ibisobanuro byabafashije gusobanukirwa neza inshingano n'imikorere yazo.
yakomeje avuga ko atazagarukira aho gusa, ahubwo azakomeza gukangurira abaturage bo mu mijyi ya Watsa na Isiro gutanga amakuru ku gihe babonye ibikorwa bishobora guteza umutekano muke mu baturage. Yakomeje avuga ko inshingano z'ingabo ari ukurinda abaturage n'ibyabo. Anavuga ko leta ishobora kubikora ikoresha ingabo zayo z'igihugu, ariko avuga ko abaturage nabo bagomba gutanga umusanzu wabo mu gutanga amakuru no gukorana n'inzego z'umutekano. Ni muri iki kiganiro ubwo bari kuganira ku bibazo by'ibikorwa by'umutwe wa ADF mu gace ka Watsa, cyane cyane Imongi wa Bwalu, aborozi b'abanyamahanga b'ababororo bitwaje intwaro binjira mu gihugu, ndetse anavuga ku mikoreshereze myiza kandi ishinzwe y'imbuga nkoranyambaga n'urubyiruko ndetse no ku bugizi bwa nabi. Iki kiganiro cyari ingenzi cyane kuri twe, twungutse ubumenyi bwinshi ku ngabo za Kongo n'inshingano zazo. Hari ibintu byinshi tutari tuzi ariko twabisobanuriwe mu buryo bwumvikana. Njyewe ubwanjye ngiye gukomeza gukangurira abaturage bo mu mujyi wa Watsa no muri Isiro ko bagomba gutanga amakuru mu gihe cyose babonye ibintu bishobora guhungabanya umutekano. Twese dufite uruhare mu kurinda igihugu cyacu. Abateguye iki kiganiro bavuga ko kigamije gushimangira umubano hagati y'ingabo n'abaturage, cyane cyane urubyiruko, kugira ngo habeho ubufatanye mu guhangana n'ibibazo by'umutekano muke. Mu gusoza, urubyiruko rwitabira iki gikorwa rwasezeranyije inzego z'umutekano ubufatanye busesuye, runatanga ibitekerezo n'inama bigamije gufatanya mu kurwanya ibibangamiye amahoro n'ituze by'abaturage mu ntara ya Hauti Uwele. Icyizere ni uko ubufatanye hagati y'ingabo n'abaturage bizakomeza kugira uruhare mu kugarura no gukomeza amahoro muri aka karere. Benga Oziana, The Quick Times News, mu ntara ya Hauti Uwele muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Arakoze cyane Benga Oziana wari wagiye kudukurikiranira ibyaba uyu musirikare uyoboye iyi brigade ndetse n'abanyeshuri bo mu mashuri makuru na za kaminuza wari utubereye kugira ngo atugezeho ayo makuru. Ini The Quick Times News, we kiri gusabwa nuko jya hasi ari subscribe ugakandaho, ubundi tukajya tukomeza kubana muri gahunda zitandukanye za The Quick Times News. Amahoro n'imigisha nyagasana atanga bikomeze bane namwe, gahunda za The Quick Times News zikomeze zibanogere.